Nabwa banyarwanda twaremewe kuba bakene. Kuba bakene sinirwa mbisobanura murabizi. Ubwo bukene muzi rero ngira ngo ntakiza abantu basanga mu bukene namwe ntacyo mwabusanzemo. Sibyo? Tugomba kubuvamo. Byaba ngombwa ku ngufu. Ku ngufu icyo mvuga ni imbaraga n'ubushake tugomba gukoresha kugira ngo tuve mu bukene. Ubushake azaza butware. Icyo dukeneye no kuva mu bukene kandi tukava mu bukene tubwivanamo.